Ndagushuhuje cyane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo urasuzugwa na misioneri Kiza Benjamin naho nk'uko bisanzwe channel yo ni Bibiliya TV tukaba tuzi neza yuko wamaze gukora subscribe ariko utarakora subscribe ukaba wabikora uyu munsi nk'uko bisanzwe turi kugenda twiga incamake y'ibitabo bya Bibiliya twababwiye neza yuko iyo wifuza kumenya mu buryo bwimbitse Bibiliya bigusaba mbere na mbere kuba uzi incamake y'ibitabo 66 biyigize muri urwo rugendo rurerure kandi rwo kwizera rero ndetse no kwiga twahisemo kugenda twiga igitabo ku gitabo uyu munsi tukaba tugeze ku gitabo cya Mika igitabo cya Mika ni kimwe mu bitabo by'abahanuzi batoya Mika bishatse kuvuga iki ijambo cyangwa izina Mika risobanura ngo ninde umeze nk'Imana intego y'iki gitabo ni urubanza n'agakiza ka Mesiya muri kino gitabo tugenda tubonamo urubanza n'agakiza ka Mesiya byigarukamo umwanditsi w'igitabo cya Mika ninde iki gitabo cyanditswe n'umuhanuzi Mika ubwe nkuko tubisoma muri Mika igice cya mbere umurongo wa mbere umuhanuzi yakomokaga mu mugi muto witwa Moreshetegati kari agace gafumbiritse kari mu majyepfo y'i Buyuda ibirometero 40 uvuye Yerusalemu yakomokaga mu cyaro kandi mu muryango uciriritse Nubwo Yesaya babereyeho mu gihe kimwe yanuraga iby’ubwami n’ibihugu Mika yari uw’ubwoko bw’iwabo gusa yahanuriye ubwoko bwe abucya kubera guhonyora abakene kutagira ubutabera ubusambo ruswa ubusambanyi gusenga ibigirwamana ndetse agaragaza ingaruka mbi bagombaga kugira igihe bari kuba batihannye itariki igitabo cya Mika cyandikiweho iki gitabo cyanditswe hagati ya 735 na 700 mbere ya Kristo impamvu igitabo cya Mika cyanditswe ubu butumwa buri mu gitabo cya Mika buvanzemo ubw'urubanza n'ibyiringiro mu ruhande rumwe umuhanuzi aratanga urubanza kubw'ibyaha by'abantu ubuyobozi bwamunzwe n'ikimenyane no gusenga ibigirwamana umuhanuzi akita kuri ubwo buhanuzi ibi byagombaga gutuma Samaria na Yerusalemu birimbuka imwe mu mirongo fatizo iboneka mu gitabo cya Mika Mika igice cya mbere umurongo wa kabiri nimwumve mwa bwoko mwe nawe wasiwe nibikurimo byose nimutega amatwi umwami Yehova abashinje umwami w'urusengero rwe rwera Mika ibice bitanu murongo wa mbere ariko weho Betelehemu Efurata uri muto mu bihugu by'i Buyuda ariko muri wowe niho hazava uzaba umwami wa Isiraheli akansanga imirambagirire ye niyiteka uherekera kose Mika ibice bitandatu umurongo wa munani yewe mwana w'umuntu we yakweretse ikizi cyari cyo icyo Uwiteka gushakaho niki ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi Mika gice cya karindwi umurongo wa 18 kugeza kuwa 19 ni iyihe mana ihwanye nawe ibabarira gukiranirwa ikirengagiza igicumuro cy'umwandu wayo nihora n'uburakari bwa iteka kuko yishimira kugira imbabazi izaduhindukirira kutugirira ibambe izaribatira ibicumuro byacu munsi y'ibirenge byayo kandi izahora imuhengeri h'inyanja ibyaha byabo byose incamake y'igitabo umuhanuzi yaciriyeho iteka abayobozi abatambyi b'Abisirayeli bayobyaga abantu kandi kubw'ibikorwa byabo Yerusalemu yari buzarimburwe uyu ni umuhanuzi wa mbere y'ubunyage yavuze ko abatuye Yerusalemu bari bunyagwe bakajyanwa i Babuloni mu gice cya mbere umurongo wa 9 kugeza kuwa 10 cyangwa igice cya gatatu umurongo wa 9 kugeza kuwa 12 yabigarutseho nubwo nyuma hazavuka umwami aturutse i Betelehemu yavuze kandi ko
Samariya nayo yagombaga kuzanyagwa cyangwa se kuzajyanwa mu bunyage mu gice cya mbere umurongo wa gatandatu kugeza ku wa karindwi, ko hazahanwa abakurikije inzira mbi zose za Omuri na Ahabu. Aba ni abami b'Abisiraheli babaye babi. Mika yahanuye ku ngoma ya Yotamu, Ahazi na Hezekiya, bishatse kuvuga yuko mu bami batanu Yesaya yahanuye ku ngoma zabo harimo Yotamu, Ahazi na Hezekiya. Bivugaze ko Yesaya yabayeho mu gihe cya Mika. Aho batandukaniye gusa nuko Yesaya yahanuraga ibintu mpuzamahanga by'imijyi minini, by'ibihugu binini, yakibera ibwami, ariko Mika we yari umuhanuzi wo mu bwoko bwe. Ibyo twakwigira muri iki gitabo, Imana ihora ituburira kugira ngo tutazahura n'umujinya wayo. Urubanza rw'Imana ruba ruri hafi igihe cyose imbuzi z'Imana zidahawe agaciro. Ni nako bizagenda kubanze kwizera igitambo cyatanzwe aricyo Kristo umwami. Ariko kubizeye Imana iraduhana atari uko itwanga, ahubwo kuko idukunda. Ibintu by'umwihariko twakwigira muri iki gitabo, Mika n'umuhanuzi woroheje ariko wahangaye gucyaha abatunzi bo mu gihe cye nk'uko Yakobo yabigenje mu rwandiko rwe. Ni byiza cyane kandi sikeneye abantu bameze nk'aba ngaba. Umurimo w'Imana wo mu bihe dusohoyemo nawe ukeneye abantu bashize amanga, niyo baba baciriritse cyangwa amazina yabo atazwi, ariko bahangara gucyaha ibyaha bikomeye no gutangaza umujinya w'Imana uzahishurwa igihe abantu batagendeye mu nzira z'Imana. Rimwe na rimwe Mika yavugiraga mu migani, ubundi agakoresha imvugo itomoye. Ikindi kintu kidasanzwe, Mika yakoreshaga imigani, ubundi agakoresha imvugo itomoye. Icya gatatu, yahamije ko umwuka wari umuriho kandi ko yagize umwete wo gukora umurimo we, nk'uko tubisoma mu gice cya gatatu cya Mika murongo wa munani. Iki gitabo kigaragaza imbabazi zikomeye z'Imana. Muri iki gitabo tubonamo imbabazi zikomeye z'Imana. Imana rero ibahe umugisha mwebwe mwese mwari mudukurikiye turimo twiga igitabo cya Mika. Mbese muri iki gitabo wigiye miki? Mu by'ukuri kwiga Bibiliya ntibivunanye, ntibigoye, bisaba gusa kubiha umwanya. Nimba umaze kwigana natwe igitabo cya Mika, menya mu ncamake yuko Mika ari umuhanuzi wahanuye mu gihe kimwe na Yesaya, cyakora we agahanura ahanurira mu gace k'icyaro, mu gihe Yesaya yahanuriraga mu mugi. Yesaya agahanura iby'amahanga menshi, ariko Mika agahanurira ubwoko bw'iwabo, Abisiraheli n'Abayuda, ababwira yuko igihe batari kwihana ibyaha byabo bagombaga kuzajya mu bunyage. Abisiraheli bari bujyanwe muri Ashuri, hanyuma Abayuda bakajyanwa i Babuloni. Bye bye rero, mwari kumwe na misioneri Kiza Benjamin, nakagaruka ubutaha tubagezaho incamake y'ikindi gitabo nanone cy'umuhanuzi witwa Nahumu. Imana ibaho umugisha. Bye bye.